uyu mwobo ngendana mu mutwe mfite gutya nkawubana nawo ibikomere mfite mu mubiri nkabana nabyo nkabibana mu muhanda mfite icyo kibazo cy'uwo mutwe nkava amaraso nkarara mu muhanda niyo ndebye wa muntu uzana akavuga ngo ngimana imana imana mba numva imana atayize papa wanjye yafashe mama wanjye ku ngufu bambyara ku ngufu mama ntwita ku ngufu no kumbyara ambyara ku ngufu no mukubaho kwanjye nabayeho ku ngufu z'Imana uri kumva mama wanjye bamutenda ku ngufu bamumbyaje ku ngufu mbayeho kubwe ingufu z'Imana uyu munsi niciye kuri YAGO TV show Ese waba hari icyo wifuza kugura kuri restora ukunda ku isoko se cyangwa se ibindi bitandukanye ifashishe application ya Pozo Delivery turakugeza ibyo wifuza uko ubyifuza Reka tubasuze nanone bakunzi ba YAGO TV show twizere ko mumeze neza mu cyese tandukanye mwerereyemo mwebwe muri mu Rwanda hanze y'u Rwanda ndetse n'abari hakurya ya Afrika mwese abari mugo biri hakurya amazi magari mukomeze kugira ibihe byiza upfa kuba wariyandikishije kuri YAGO TV show ukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku wundi reka ngushimire cyane kandi nkubwire ngo warakoze kudutera ingabo mu bitugu warakoze uri mu batumye twongera kubyuka tukavuga tuti reka tujye gushakisha kugira ngo ubone icyo ureba nawe ugikure misomo cyangwa se wishime useke stresses zigabanuke turi kuri YAGO TV show uwo mubona ahangaha yitwa Rukundo Emmanuel cyangwa se Rukundo Emmy ariko abenshi mumaze kumenya kuri Instagram nka Emmy nyawe 2020 cyangwa se 2020 uyu nguyu kandi mumaze kumumenyera kuri channel yitwa Yawe TV ni channel icaho ibiganiro bitandukanye ndakwibutsa ko ari nawe munyamakuru ubushize twabivuze muri part 1 niwe munyamakuru wakavarinze ikiswe ubukwe kuri nge wowe uraho ngaho sinzi uburyo ubifata ikiswe ubukwe kuri nge bwa yaka yakamwana ndetse na keza kuko kugeza n'ubu sindemera ko buriya bwari ubukwe nyabwo umbabarire uko iyo ni opinion yanjye nawe ufite yawe wowe wanavuze ko ubukwe bwari ubwo nyine aho yariko nibwo eh ngere kugeza n'ubu sindabwemera kandi keza twite Keza mirutse kuri kiganiro cyangwa twite ariko tujya gutabara Big Boss ntanda nabonye ubwo sinza aho yayishyize ariko ibyo biri bwazabiretse mani turi kumwe na Pozo Delivery turi kumwe na Gorilla Games ndetse na Save Up ni application wasanga kuri Play Store ikaba ibarizwa muri company yitwa Exas Limited Hanyuma yelo 2020 rwose irahari raje ndumva haburangira ngi minsi 2 niba tarumwe n'igice kugira ngo twinjire muri ero abantu bashaka ku bettinga nta yindi company yizewe wa bettinga uyinyuzeho itari Gorilla Games niba ushaka kudusura cya kuri website yacu ni www.gorillagames.com ubundi ukurikiza amabwiriza wumve byinshi tukugezaho hanyuma niba ushaka ku bettinga ukoresheje code Na akanyenyeri 178 urwego bagusabe pin number ushyiramo imibare ine yawe ushatse uzagihora wibuka hanyuma niba gusaba promo code wandike YAGO izina YAGO urabushyigikiye YAGO TV show team kandi uraba wanatsindira akayabo mu gihe wa betinze neza kandi Pozo Delivery nabo bakugezaho gahunda yose kabisa gahunda yose wakorera commande koresheje application yacu ya Pozo Delivery nuko yidownloadinga kuri Play Store ubundi ukabuyitunze muri telefone washaka gukora command ukakoresha Pozo Delivery app ibintu byose bitabigena neza dukorana na ama restora atandukanye ari mu mujyi wa Kigali kandi tugakorana n'amasoko atandukanye by'umwihariko isoko rya Kimironko dore ko tunakorera hafi yaryo hariya neza ukirenga kuri Simba Supermarket niho dukorera hanyuma ushaka ubundi busobanuro wadusanga ku mbuga nkoranyambaga kuri Instagram ni Pozo Delivery ranawa nuko twitwa ubundi ukatwandikira hanyuma tukaguha ubusobanuro burambuye ndetse naho waba uri tukakugeraho pfa kuba uri mu mujyi wa Kigali tumwe na Rukundo Emmy cyangwa Rukundo Emmanuel wamenye kuri Instagram nka Emmy nyawe 2020
na 20 ni umusore wabaye mu buzima bugoye ni umusore watotejwe cyane ni umusore wumvaga ubuzima budashoboka ni umusore wacunagujwe ni umusore wagezwe ishoka n'umubyeyi we umubyara ariwe papa w'umubyara igice cya mbere mwarakibonye nizere ko mwakuye misomo rikomeye mu gice cya mbere twasubikije ahantu twari tugeze twari turimo tuvuga uburyo yaje kubona izina rya Rukundo Emmanuel akava ku izina yari yariswe na se ari ryo zina ngo nziko banyanga man usiko wibuka n'enzi ko waryibagiwe iryo ni ryo zina umubyeyi we yamwise izina rivuga ngo nziko banyanga ryo nyine higeze byibuze anamwongera ngo nziko banyanga Emmanuel cyanze ko banyanga runaka yamwise nziko banyanga ariko umuntu aza kumwita Rukundo Emmanuel uyu munsi niwe turimwe muri part 2 twe tugeze ahantu izina waribonye ndetse n'uburyo waje kwiga hari na comment turi buze gusoma hari comment turi buze gusoma ku kiganiro cyawe cyambere aho umuntu yavuze ati kucya tashimiye umubyeyi ibyo byose nizere ko wabibonye turaza kubikamitemera kuri iyo no kubihera ku yego sibyo wenda mbere yuko njya kubindi kandi nshimira wenda reka nangire nshimira man nabonye ko hari abantu bakita ku bantu kandi ko hari abantu bababazwa n'ibintu umuntu aba yaraciyemo yego so iriya comment ya go iriya comment yuri ya muntu yaranambabaje cyane yego ariko sinifuzaga kumuvugaho no biratuma bita bijya mu bindi bintu ariko iriya comment ntago nari narigeze nshimira umuntu numwe wigeze anyishyurira ngo nige na ubwe kugitike ntagaze umuntu wanyishyuriye ngo nige na ubwe ntaganze uwo nde uwitwa Teddy narayibonye avuga ngo mba narashimiye umugabo wandeze wa Kakiru ariko sibyo uyu Teddy yagwaretse iki kintu sinyivuge oya bivuge niko kuruhuka niko gukira kereka niba umvuda ashaka gukira ariko niba umvuda ashaka gukira ubivuge niba umvuda ashaka gukira nta kibazo tubireke yego uzuko umuntu ngiyewe umuntu wanyishyurishuri ni mu pastoro muri Zion Temple bamwita camarade Olivier ubu niwe deje wa chic niwe wagize uruhare mu myigire yanjye ndavuga muri secondaire mu bintu bijyanye no kwiga guteka kuko nize guteka nakoze short courses yo ibintu bijyanye no guteka uwanyishyire bamwita Pastor Christine wo muri Assemblée de Dieu. Primaire wayize gute? Primaire urabizi ko nje niga primaire nize primaire abana batishyura. Kwa kundi wabivuze kuno kuko wari umuhanga abantu batishyura. So uwo muntu wa Kakiru twahuye muri 2013 nararangije primaire ugiye kujya muri secondaire na ubwe nagaze ngo navuye he uwo muntu nyine wavuze ngo uwo muntu yaranyishyuriye reka mbivuge kugira ngo ibintu bibe clear akimara nyimara gusomira comment nahamagaye umumeri w'ahantu nabaga ndambwiye ati uziko kanaka yanditse comment ngo umutware wawe niwe wanyishyuriye amashuri ko ntamushimiye uriya witwa Teddy ni umukobwa wakoraga mu kabari Kakiru urabona ugeze ku muhanda w'abadive ugeze ku kurura rusengero rw'abadive ukazamukara ahantu hari akabari gafite ibiboro bya mitsingi sori nubwo namamaje yakoragamo akazi ku buseriveri acudikana n'umugabo waho nabaga uri kubyumva atwara umugabo wa wa mugore so just kubona hariya kuri comment na voice to 95 ndayifite nese mamagara wa moment ndambwa ati byambabaje Teddy aranze kataza ubuzima nabayemo kataza uko byagenze so uri kumva kubera ko kantu nubundi kubera ubushuti bafitanye just nago nubundi kubona comment ngira nago byantungo bitumye mbivuga ariko bitari ngombwa kandi famiye mbabarire reka twikomereze hanyuma rero secondaire uyishyuriwe n'uwo Olivier camarade ja mwabonanye gute mwahuye gute byanga kwishyura secondaire Olivier uribuka ko nashimiye
Jean Pierre Kagabo yeah. ari we munyamakuru wa RBA ahi butareho naryamaga ku ruhande kwa Venani uwo bakoranaga yaraje arahansanga ari bwo banjyanaga muri Zion ngo tujye gusenga nkahaguma nza kuhahurira na pasteur Kamarade uri kumva yandwanye inshuro nyinshi nubu nyice ahangaha pasteur Kamarade Olivier Imana imuhe umugisha aracyariho ariho niwe deje washike hariya kugira ngo uje gufata ikibanza hariya urabanza ukamucaho tumushimire cyane eh Imana imuhe umugisha kandi mbikuye ku mutima nagiye kwiga primaire Zion banyishyurira babangurira amakaye bangurira uniforme primaire secondaire primaire kuko reka bari homera kugira ngo byumvikane baranyishyurira bangurira uniforme nyine ibyo utwangombwa twose umwana ajya gukoresha giye ku ishuri ariko ngiyewe nayo naraguze amakaye naratimbye mvuga ati nyimbundi kuko nashakaga kujya ku ishuri ngomba kujyayo njya ku ishuri niga primaire nta byo kuvuga ngo badusabaga amafaranga ari naho wa mu directrice yanyitiye izina Rukundo Emmanuel yanga yuko nkomeza kwitwa rya zina kuko naranje ubwanje abantu iyo nabambazaga izina nkabwaga ngo nitwa nziko banyanga bikamutangaza numvaga binteye ipfuno yaguhira iryo nagari izina niga primaire ariko hari umumama wigaga muri kaminuza buri giyo yatahaga naramuherekezaga nkamutwaza igikapu nkamugeza ku gipangi wabo uwo niwe twabanje kubana mbere ndangije primaire twarabanje turabana ndahaba ankura ku muhanda aramamagara ndagenda turabana nkajya nyine mufasha turimo two mu rugo igihe kiragera nawe arambwira ati urabona ibintu nyine urabizi nawe ubuzima kuno biba bumeze bimeze gutya hari urundi rugo bari begeranye barambwira ati kumbe uri umwana mwiza nk'ibyo byabwenge nta kindi kintu nta nindi mico mibi watwigishiriza abana ngo ino tubane uri kumva uko nagiye mpererekanwa n'abantu uri kubyumva kugira ngo bandere ni yago Imana ikora imirimo hari igihe Imana ikuremera ikintu ikagicisha neza gutya igomba kugicisha nuko umuhanda umvamo gutyo ariko njya kubaho hantu ngiye nagendaga numva ko ngiye gukora nk'akazi ko mu rugo ariko kumbe yari test bari kunshyiramo kugira ngo barebe wenda ko nshobora gucenjinga ubuzima nabayemo ubwo wari umaze kugira imyaka ingahe Emmy no kuvuga ngo baba nkuye umumama yankuye mu muhanda kanibuke nimba 2012 nari ndangije primaire uramfasha mu mibare sibyo kuko bankuye mu muhanda ngiye mu wa gatandatu ubu munsi 2012 umunsi mfite 27 ngo rikumva ciyemo imyaka 15 siciyemo se niciyemo na myaka 15 iciyemo yago umuhanda ndonkubamo ubwo wari ufite 15 umuhanda nawe ubayemo yago naraye munsi y'ikamyo yago naraye hejuru ya shitingi yago imvura yaragwaga imvura ikanyagira ndyamye ku muhanda ubwo buzima bwo ku muhanda wari uri he wari uri mu majyepfo cyangwa wari uri narihuye Ihuye abantu baranzi no muri comment narabibonye naryamye kuri kaburimbo ku buryo napakururaga imodoka yuzuye ibiti bajya kwokesha imigati kwa Venani nkayipakurura ibiti tukabipakurura nkanabyinjiza kugira ngo mbone ikintu cyo kurya kugira ngo mu gitondo mbashe kubyuka yagonje ku ishuri kubyuka he aho kukabaraza cyangwa kukabaraza abo bose bagiye kumbona babona ko nge mfite nuza initiative yo gushaka kwiga mfite n'umuhate wo kwiga yago naraye muri gereza niga ndi umunyeshuri iyihe gereza brigade yahuye abantu barahaze yago
kugeza ubwo hari umufande witwa Dorfe yarazaga akabona isi y'umwana n'umunyeshuri bakaza gufata mayibobo njyewe ndawo nongeraho ndamwegera ndamubwira ati afande njyewe ndi umunyeshuri kuba ndi umunyeshuri mba mu muhanda nago binshimishije kandi nayo ni wamfata ngo njyane wawe waretse nkajya nza nkarara hano muri gerezi wawe mu gitondo bugacya nkigira ku ishuri yago narayigereza nize mba muri gereza uri kubyumva icyo kintu narabyukaga nkakaraba nk'abandi nyine ni umwana wibera gereza w'umunyeshuri nkasohokayo nkajya ku ishuri ubwo wigaga ku cyo kigo nika ke butare nyine kuri butare katolika niugaga ingoma primaire muri kubyumva nibwo baje abo bose bagenda bambona urikumva ni bagenda bambona aho ndahava wa mumera arashaka ajya mu rugarambona ankuraho mu muhanda njyaho mu rugo iwe amererekanye n'uwo wundi nabo ndahaba noneho nza kujya kuba kwande kwa Jean Pierre Kagame icyo gihe bari bataramuzana ngaze kuri RBA hano yakoreraga kuri I Huye y'Ibutare diga primaire ndayirangiza uri kumva ko noneho nari wayirangije uba kwa Jean Pierre Kagame primaire noneho nagiye gutangira secondaire uri kumva Jean Pierre Kagame ni umukozi bibaraka ari umukozi wa leta yego uko bagiye noneho bamuhindura niko noneho nange nagiye noneho mbura ahantu ho gukora iki ho kuba noneho ba bantu baramfata uri kubyumva ndahaba niga secondaire ariko ubwo aho bagufashe wiga secondaire nibande no umupapa nayo w'umwarimu ubu ngubu yankuye kwa wa mumama njya kubayo kuko nubundi ni nko kuvana ujya nahara kuko babaga uwe mumama se n'umumama grazie sinzi nimbuyizi grazie hotel bibutare Nago nyizi. Nakamutereka itwa Gratia. Nge namutwazaga igikapu kwa kundi nyine bisanzwe. Nambwiye ati mabuja wanguriye irindazi mabuja wanguriye iki. Arambona aramamagara aranjyaniwe mu rugo. Noneho hari urundi rugo bari baturanye uwo mupapa bamwita papa Cyubahiro. Hari urundi rugo bari baturanye barambona. Barambwira ati ngwino. Ariko nge ndumva urimo kuvanga ibintu. Kwa Jean Pierre Kagabo wahabaye gute aho hantu handi wo habaye guteho? Kwa Jean Pierre Kagabo nahabaye kuko nibo bambonye bwa mbere uri kubyumva primaire wayirangije wiga kwa Jean Pierre Kagame wayirangije ari huri narangije sizime ariho ndi kwa Jean Pierre Kagame ari kuhava rero wayisujyaye no kuhava bamuhinduye bamujyanye wa mumama yarambwira ambwira ati nago ugomba gusubira mu muhanda none ndumva neza uri kubyumva nago ugomba gusubira wa mama watwazaga natwazaga igikapu ntugomba gusubira mu muhanda ahubwo ngwino usubiriwe ngiwe ndahasubira na warambwira ati urabona ubuzima kuno bumeze kandi mbaho nkodesha kandi nzumbamo ni ntoya shaka handi hoko uri kubyumva kandi ubujya he sinamurenganye yego ndanabimushimira ati shaka handi hoko nganira na wa mupapa witwa papa Cyubahiro ku Rwanda ndambwira ati se ko ndi umunyeshuri kandi nkaba ngiye kujya secondaire kandi nkaba nafite ahantu ho kuba wambabara rukamfasha nkaba hani wawe akazi basabana bakoraga nzajya nkakora nawe ni uwaho ngo muri Huye nawe ni uwo muri Huye yego itumba ndetse abantu bazi kwa mucimba barahazi baramuzi umupapa yambereye imfura arabinyemerera aramfata ndavuga ati ubwo uyu muntu anyemereye reka nange mwereke ko nshaka kuba umwana mu rugo kandi ko mfite icyo nshaka nkajya mbyuka mu gitondo nkateka iby'abana bari buze kurya bavuye kwiga nkafura ibintu byose ku buryo nyine mu gitondo bari bubyuke basanga ibintu biri kriye nange nkafata inzira nkajya ku ishuri ibintu byose bimeze gute biri ku murongo umupapa ngenda mushyiramo icyizere igihe kiragera abwira abana arabwira ati uyu mwana nagagomba ibyo yakoraga byose mugiye kujya mufashanya uri kumva ko mbaye umwana mu rugo ariko kamarade ngo watangiye secondaire mu wa mbere urimo kuba kwa papa Cyuzuzo kwa papa Cyubahiro Cyubahiro ariho ndi kuba icyo genda niga gahehe
nigaga kuri Regina Pacisi uri kumva ndahiga mani kubera kwiga noneho birana nageze secondaire noneho kwigabirana nira yago nahoraga ndwaye kwigabirana nira birananira pe nkasubira inyuma umunsi ku munsi numva none ibintu byo kwiga mbivuyemo kubera nahoranaga ikibazo cy'umutwe none najya no mu ishuri nibyo banyigishije noneho kubifata uri kumva navuye muri primaire ndi umuhanga ngeze noneho muri secondaire nimba ari uko byari birenze ubwenge bwanjye noneho birananira nkajya mora mva imyuna nyine abandi bari mu ishuri ngiye wendi hanze Jacques Ronald kwizigira aranyigishije umunyamakuru wa Arabia yaranyigishije yigishaga histoire nkahora hanze noneho negera pasteur camarade ndamwambira ati noneho kwigabirana ni aho bigeze pasteur camarade yagiye akoraga iki kucyari we wegereye impamvu namwegereye yaramfashije kugira ngo nge kwiga bwa mbere nari naramufashe noneho nk'umubyeyi numva ko akantu kose ngomba guhura nako nakabazo ngomba kumubwira ubwo urenze kuri papa cyubahiro ari nahuba pasteur camarade ndamwambira ati noneho kwigabyana niye kandi noneho mfite aho kuba bimeze bite arambaza ati subwo ntushobora kuba uva ku ishuri ntubonye umwanya wo kwiga ukajya gukora ako kazi yavuga ko mu rugo nuko yabyitaga ndamwambira ati hoya ahubwo sinzi ikibazo mfite arambwira ngo ugiye kuva aho wigaga tugutransfere tukujyane muri Saint Philippe nere ku Gisagara mu bapadiri yago yankoreye ikintu n'uyu munsi nyikimushimira Olivier Camarade Imana imumugisha yaragiye agura kiti zose umuntu wese akeneye agura matora agura indobo angurira inkweto ibintu byose bishoboka arabigura njya ku ishuri uva kuri icyo kigo wigago Regina Pacis anjyana muri enterina kugisagara anjyanye muri enterina ndiga ubwo papa cyubahiro bimeze bite papa cyubahiro naramubwiye ati njyewe mbonye indi opportunity kuko kwiga ndabona byananiye reka ngerangeza andi mahirwe njye kwiga muri secondaire nige mbamo wenda byageraho bigakora iki bigakunda njya kwiga muri secondaire bisanzwe njya kwiga mu wakanga ahubwo nari ngiye kujya mu wa kabiri bansubiza inyuma mu wa mbere ujya mu wa mbere eh barambwiye ati kugira ngo nzamukane nabandi ngere kuri level y'abandi bana nabo bariho yago nakobeshye naho biranga pe biranga nyuma ndi muri icyo kigo muri iryo shuri mora n'umwana arambwiye ati nyamara uko nkubona hari abantu nzi Kigali mushobora kuba mufitanye isano tamaze ati se koko ibyumbwira nibyo ati nibyo papa cyubahiro ndamubwiye ati hari umuntu wambwiye ati Kigali hari abantu dufitanye isano ndashaka kujya kubareba ndaza koko Kigali wavuye ku ishuri gute byaranze biranga neza uva ku ishuri byaranze wowe urisezerera ndavuga ati ntabwo ari ikigo cyakwirukanye ntabwo ari ikigo kandi sinishyuraga na minerval sinzi ukuntu kamarade yari yarabikoze ndisezerera kuko yago nari mfite ikibazo cy'umutwe mani gufata byaranze ni ukuri kw'Imana nahoraga abandi bajyaga kwiga ngiye nkahura ndyamye mu buriri nkumva ndi guta umwanya w'ubusa kandi ni nako imyaka yari iri gukura nzi Kigali ubwa mbere wari uyijemo hoye ntabwo ari ubwa mbere buke ko navuye i Kigali ngiye kwa papa nyine nawe nkorera za bya bindi byose hano navuze ngumaho nyuma nongera ngaruka i Kigali ndaza aribwo nahuraga n'uwo mupapa uriya mu mama uriya buntu wanditse ari muri comment yavuze ndahagera abantu babyumve neza no kugira ngo basobanurire neza ndahageze umumama ndamubaze se bambwiye uri mwene wacu bimeze gute bihagaze gute ndashaka ibisobanuro bimeze gutya ese nibyo cyangwa sibyo arambwira ati ndi nyoko wanyu uri mama wacu
gute ku mwana utazi nyina umubyara wowe uzi mama wanjye naho akambwira ati nagazi ahari areka kugira kwa muzi ambwira kamuzi nubwo ataza hanari nubwo ataza hanari ndamuzi ese mama wanjye uramuzi yasagate byibura kugira ngo numve ko amuzi no wakangahe iwanyu nk'umwana ushaka kumenya amakuru y'umubyeyi we umva nabo ibintu bambwira ntago byumvikana ariko nshaka kugwa kuri ya point ya wa muntu wanditse kugira ngo nanahure n'umumama wo muri assemblée de Dieu yago uwo mumama yandwanyeho waho muri urwo rugo umugabo aranyanga umama akugira ko ari nyoko wanyu aranyanga kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatandatu ambwira ati singushaka mu rugo rwanjye umwe uyu muntu ko umbwira ko uri mama wacu uyu muntu akabanyanga byibura wabo warabimuganirijeho menye nimba koko uyu muntu aranyanga mbimushyira mvuga ati nubundi aranyanga ariko wowe uri mama wacu nkusaba ibisobanuro wani ntago mubisobanuro byuzuye kabiri uyu muntu aranyanga umunsi nazibagirwa nubwo mu mama nagiye gusengera muri assemblée de Dieu nigende nyine bisanzwe ari kuri bonane baravuga ati abantu bashaka gushima imana ntahaguruka nshima imana ndavuga ati imana yankuye mu muhanda imana yankoreye bino uwo mu mama arambwira ati nkugize umwana wanjye nkwise umwana wanjye mama Christine arambwira ati nkwise umwana wanjye ndabimushimira ndagaruka ansaba appointment ko tubonana turabonana arambwira ku rusengero mama Christine arambaza tushaka gukora iki ndambwira ati ndashaka kwiga ushaka kwiga iki nshaka kwiga ibyo guteka nshaka kwiga hoteli ibanga n'ubu uyu munsi ngiye kurimera ntaga abantu bari bazi ko ari we wanyishyuriye ibyo bintu byose ibyo nagiye kwiga aranyishyurira niga guteka nkora short course z'umwaka hehe niga ku gisozi wabagiwe hoya nabaga n'ubundi kakiro kakiro kwa kwa nyoko wanyu aho nita kwa mama wacu n'uyu munsi nare ufite umugabo kwanga ufite umugabo anyanga nkaje njya kwiga mu gitondo bakagira ngo nagiye mu kazi ariko wa mama narabimubwiye nkaje njya kwiga mu gitondo umumera amafaranga arayishyura ndarangiza ndanambara cya gikanzu nyine cy'abantu barangije imyuga ahantu noneho byagiyemo kumuntu mana nimba ari umuvumo navukanye nimba ari iki navukanye nimba ari urwango navukanye muri ngero rungendamo rumbamo ntago mbizi umuma afite umwana w'umuhungu afite uwashatse umukobwa uwo mama Christine barambwira ati turashaka bagiye kwimukira ku Gisenyi babaga hari ya Godiyare ndabimura arambwira ati utwimure tuzagende kuko nk'umwana bari bizeye kandi nanjye nagombaga kugaragaza kubitura kuko n'umuryango wankunze utanze mama wabanyishyurira amashuri niga ibyo guteka ndabyiga ndabirangiza hari amafaranga ye ndavuga ati umuntu wankoreye iki kintu nanjye ngomba kumwitura saba uruhushya nk'abandi bana ndavuga ati umuntu wanyishyuriye yansabye yuko ndi bujye kwimura abana bakajya ku Gisenyi nkazagaruka ejo ndabimura tujya ku Gisenyi mu kwezi kwa kane hari mu kwa gatatu buri buke urabizi ko cyo namo gitangira kuri zirindwi hari mu kwa kane nabimuye ku itariki 5 z'ukwezi kwa kane haburi iminsi biringa icyo namo gikora iki kibi ndabimura turagenda ku rusengero batangiza icyumweru cy'amasengesho aho ku Gisenyi oya hani kigusengero hani kigali nge ndi kugise aho menyane na mama Christine kumbe ndi bugaruke ndagaruka nk'umwana uje mu rugo mugara avuga ati nago uri bunyinjirira mu rugo uzi imvura igwa mu kwa kane urayizi imvura yankubiteho ku gipangu
Yago njya mu masengesho napanze kujya mu masengesho. Ariho wa mu mama yavugaga wa undi wanditse muri comment ngo umuntu wanyishyuriye amashuri kuki ntamushimira. We aziko ari umugabo waziko ari we wanyishyuriye ntago bazi uko situation. Aziko ari umugabo babantu ubu wari umugabo wa wa mugore wagukundaga ariko akaza kumutwara. Aziko ari we wanyishyuriye ntagaro ko bimeze. Nishyuriwe na mama Christine ndetse na kamarade ariko nsubiye inyuma gato yago icyo uzabica ari cyo cyose imana ibigifite mu kiganza cyawe iyo nekereje ahantu imana yankuye mu muhanda reka ndenge umuhanda uyu mwobo ngendana mu mutwe mfite gutye nka ubana nawe ibikomere mfite mu mubiri nkabana nabyo nkabibana mu muhanda mfite icyo kibazo cy'uwo mutwe nkava amaraso nkarara mu muhanda niyo ndebye wa muntu uzana akavuga ngo ngimana mba numva imana atayize yego imana yankoreye ibikomeye imana yankoreye ibitangaza yego reka iki kintu nyikubwire nakikubwire cyagiye nyuma ya kamera reka nyikubwire niyo turi nyuma ya kamera nakubwiye ati papa wanjye yafashe mama wanjye ku ngufu bambyara ku ngufu mama ntwita ku ngufu no kumbyara ambyara ku ngufu no mukubaho kwanjye nabayeho ku ngufu z'Imana uri kumva mama wanjye bamutenda ku ngufu bamumbyaje ku ngufu mbayeho kubwe ingufu z'Imana uyu munsi niciye kuri YAGO TV show izi mikoro zawe abantu benshi bifuza kuzifata muri iki gihugu sinababara wenda we sinzi nimba ubizi we ntago ubizi abantu bifuza gufata kuri izi mikoro zawe ni benshi ariko uyu munsi yo nekereje ahantu hose Imana yankuye ikanzana gutya ikantereka nkaba mba mu mujyi wa Kigali n'abandi bantu batuyemo nkakora ibintu abantu bakabasha kubireba yago sinkwe gushima Imana cyane emi cyane yego izina ry'Imana nkwiye gushima Imana hari abantu ejo bundi nabonye nari narabikubwiye bari kumbireminga atari njyewe ubuhamya bwe nago nabutanga kuriye yago njyewe narakakaye narumye mwana narumye none se ndi namarira nyakure ndaririra ndetse ndamenya ndirira n'ubuzima bugoye emi yadusangizaga ubuzima anyuzemo ni umunyamakuru wa YAGO TV kuri YouTube genda ukore subscribe kugira ngo akomeze kugira imibereho akomeze kubona ko hari ikiyongera ntabwo byari byoroshye ubuzima aciyemo hari ibintu bitatu numvishe muri buno buhamya bwawe emi ikintu cy'ambere gikomeye cyane ni ugushima aho wavuye tukanashimira abantu bagufashe kugira ngo ubugeze aha ngaha ikintu cya kabiri numvishe muri kino kiganiro tutagomba kwirengagiza ni ukuza kugukorera ubuvugizi gukora ubuvugizi ku burwayi bwawe ubana nabwo bwo kurwara umutwe kwizana n'ubu mu gice cy'ambere yavuze uti iwanjye habaye nka farumasi udufaranga twose mbonye ntujyana mu miti byibuze hari abantu nabonye banyandikiye bambaza bati ese byashoboka ko umuntu yamufasha akivuza yego birashoboka icya gatatu rero ni ukuza kubwira abantu ko bishoboka ubuzima barimo kunyuramo uyu munsi bubi birashoboka ko ejo bwaba ubuzima bwiza ibyo ni uko ari bitatu ndagira ngo rero ngire icyo mbivugaho icyo nahereyeho cya mbere reka dushimire umuntu wese wafashije emi dushimire kamarade Olivier dushimire mama Christine dushimire umuntu wese cyubahiro reka nge mbivugire yego kuko burana inzu ahantu bankuye ntirengagije n'umuntu wajyagamo umugati kwa Venani akambwira ati fata uyu mugati ugende urye ubeho ndashimira n'Imana yaremye ibiti by'amapera byabaga ingoma kubera yuko ibiti byarantunze yagobaka kanya nakagombye kuba ndi kurira ariko amarira yanjye yarakamye
nabantu nyine bumve ko ngende kubivuga numva ni ibintu nyine byabaye ahubwo mugomba gukura misomo. Reka nshimire kamarade. Kamarade Imana imuhe umugisha. We buriya abazi ko mba narabyibagiwe ariko mu mutima ndabyibuka. Reka nshimire mama Christine. Ndamushimiye kandi mbikuye ku mutima. No mu mama mwiza. Imana imuhe umugisha n'umutware we na famiye ye yose. Imana ibahe umugisha. Nshimire n'uwo mu papa wa Kakiro. Kuba yaremeye kumfata igihe cy'amezi abiri. Icyo gihe twabanye akagira igihe akavuga ati ubundi buri kandi waba kandi wabo akatagira iwabo kagenda bimushimira kandi nawe Imana iguhe umugisha. Ndashimira Abanyarwanda. Ndashimira buri muntu wese. Ndashimira n'umuntu dukorana kuri Yawe TV. Ndamushimira kumfata ntarize itangazamakuru akandema mu muntu. Ndamushimira. Yago nawe ndagushimira. Reka mbivuge impamvu. Hari abantu bari buhite bavuga ngo urimo uragura inzira. Niko nyine abantu duteye. Yago ndagushimira cyane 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 kuko uri mu bantu batumye abantu bamenya ibikorwa byanjye umunsi ku munsi ndetse n'isaha ku yindi. Ndabigushimira pe kandi Imana ikomeze guha umugisha no ku mutima ufite. Imana iguha umugisha abo bantu rero bose nakusanyije navuze ngo bose Imana niyo izi ibyizabagenera ni nayizi ubuzima bwabo uko buhagaze. Ku muntu wese wanditse message wanditse comment kuri kiriya kiganiro cya mbere buri muntu avuga ko nashaka ariko bose ndabashimira. Uwifuza ko ndera sinzi no utagereza kubona narize izina ry'Imana wo mwiju ntago bishoboka ntago bimbaho amarira ntamarira nyikigira yego uzuko ari genje nicara nkibatse ko yago ninjya gukora ubukwe ninde uzanyambarira ninde nzita papa ninde nzajyana nk'umuntu uzampagarira mu muryango kugeza magingo yanga papa aracyariho. Papa wanje arahari ariko sinzi yabo naye narabikubwi ntabwo nzi ariko urabizi ko ariho ayo makuru yafite ko ariho amakuru ndayafite kariho ntabwo ari mu majyepfo ntabwo nzahana nawe iyo subiye aho wamusize ujya kujya mu buzima bwo kumuhanda sindajyayo ntabwo urajyayo subu najyaho gushaka birashoboka ko ariho ari yago mbwira najyo ngiye gushaka ariko birashoboka ko ariho ari nawe nimba afite channel cyangwa afite telefone smartphone ahari abirebe gutya avuge ngo naramubabariye ahubwo njyewe na nimero yanjye ndayishyiraho turayishyiraho nayibona nawe amamagare tunahure nzamuzane kuri YAGO TV show mvuga ati dore papa wanjye noneho ikindi umuntu waba uzi ko mama wanjye ariho nagerageze cyangwa nawe nimba nde mama yitwaga nde yitwaga nzizi na rimwe yitwaga Kimana niryo zina nzi wavukiye he Akimana wavukiye yavukiye mu karere ka Huye ni nawe yakuriye ntago mbizi nje nakindi Akimana hari uwo bavukanaga wabuzi uwo bavukana shade kanubwire naba nkobeshye uwo ngo nyoko wa nawe kugeza niyo munsi yanze kugira ikintu akimwe mbwira yitwa nde yitwa Alice Alice nde Akimana niba ufite umuvandimwe witwa Alice kiganiro kikaba cyakugeraho cyangwa se inshuti zawe zikaba zakubwira ziti hari ikiganiro turakeka kuri amuhungu uri muri cya kiganiro yaba ari uwawe niba koko waraburanye n'umwana wawe ariwe Rukundo Emmanuel wari wariswe nziko banyanga ibyo aribyo byose icyo nicyo giye kugira ngo niba ukiriho mwongere mubonane uwasanga mfite n'abavandimwe ntawasanga papa yarabyaye abandi bana hanze ugasanga mubontereta harimo cyaba ari kibazo cyangwa no gutereta emi kandi ibintu byawe reka ibyo nivugiye mu kanya tubishyire mu ngiro niba wumva hari ikintu kwe gufasha emi jya hasi gatoya mu kiganiro hariho nimero ye umuherereza ubutumwa ndabizi neza ko ubutumwa buzaza ubwo ari bwo bwose bwo kugira ngo yivuze nibuza ndabizi neza ko emi azampamagara akambwira ati hari ikintu nakiriye reka duhure dushimire abagize icyo batanga turashyiraho nimero ye ku kiganiro rwose hasi gatoya cya muri comment rero tubona nimero twapininze niyo ngiyo amazina ibaruye hino nimero nayahe Rukundo Emmanuel Rukundo Emmanuel hanyuma yibabwire
hari abari buze kwireba hasi muri comment ariko hari nabashaka kuyibonera uyibabwiye ni 078 nimirange ni 078 18 78 049 gisubiremo rimwe ni 078 18 78 049 amazina ni Rukundo Emmanuel. Rukundo Emmanuel niyo nimero mureke tugire icyo tumufasha yivuze byibuze azagaruka kuri YAGO TV show avuga ati nivuje umutwe warakize ubu ngubu umeze neza iki kenewe nuko mubaga bakabanza bakareba bimwe mu misate cyangwa mu duce twibiti twagiye dusigara mu gwa mujombaga cyagiti nkuko twabivuze mu gice cy'ambere hayima rero tumushyigikire ikindi kintu cyane masoreza ho ngiyewe no kugira ngo dufate isomo muri bino bintu Emmy niyo wabaye muri ubuzima birashoboka ko wowe wabaye mu buzima bubi burenze ubwo Emmy yabayemo ariko uyu munsi ushobora kurimo kuri kino kiganiro umeze neza witwaye mu modoka ufite umugore ufite abana wubatse rwose reka tukubwire ngo komerezaho nawe niba warabaye muri buno buzima ukabona nta kizere gihari n'uyu munsi ukabona nta kindi kintu urageraho reka tukubwire ngo komeze uhatane birashoboka uyu munsi ubuzima bubu bayemo ejo wabuvamo ukaba mu bundi buzima butari ubwo ubayemo uyu munsi shimire Emmy cyane kubw'umuhate ndetse n'umutima yagize wo kuza kudusangiza ino nkuru shime ko atigize acika intege shime ko uyu munsi ari mu bahungu bikaraga cyangwa se birwanaho muri Kigali ukabona rwose ya producinze inkuru irarebwa cyangwa ira trendinga mu mujyi wa Kigali reka mbimushimire ko atigize aheranwa n'agahinda mushimire ko yize ubutetsi ariko uyu munsi akaba ari kuri YouTube ashakisha muri pozo bamakazi muri pozo buse ubu ngubu muri pozo bagomba ku makazi none ati none nkambira ati spaghetti bolognese urayishaka nibi bigize chicken wings ubintu byo guteka urabizi neza cyane akuzanumire bro reka yego ngenda gutumiye uzaza humba mupigira uzane na judge abantu babanze bagira icyo bohereza kugira ngo banze nivuze wenda nimubone Emmy rwose aseka ngo mugire ngo afite icyo bo hariya mu mutwe we birashoboka ko urimo kuvuga ati se ko tubona ari umusore umeze neza akeneye ubufasha oya arabukeneye nanjye uri hano ndabukeneye nta muntu udakenera hari ibintu bibiri bituranga muri ino si ikintu cyo kutizera ijana ku ijana ndetse n'ikintu cyo guhora dukenera duhora twifuza reka mbashimire ko mugiye kugira icyo mukora Emmy nawe azaba umwana mwiza ntiyagira icyiza azabimbwira kugira ngo dushimire abazagira icyo batanga bose yego akantu kanyuma no kubwira abana buri mwana wese ahari niba ufite mama wawe ukaba ufite papa wawe ukaba ufite ababyeyi bose buzuye bubahe ububahira uko bari kuko twe tutabafite turabifuza kandi twizera Imana niyikura ku cyavu ikicaranya n'ibikomangoma amen.